Ikaze mwese aba Bible nizere ko mumeze neza. Iyi ni Shine with Scripture. Rubyiruko rw'umu Bible turi kumwe. Wabana ute n'abantu mudahuje umuco? Wabana ute n'abantu mudahuje umuco? Ibi si byo noneho ni ibiki? Kora subscribe aho hasi nze dutangire neza. Ntabwo dutinda rwose. Wabana ute n'abantu mudahuje umuco? Ese umwe mu babyeyi bawe ni umwimukira? Ese ururimi muvuga iwanyu cyangwa umuco wanyu bitandukanye n'iby'abo mwigana? Turifashisha inyandiko yo kuri jawa.org yabanditswe n'abatemwa de Jehova, n'ingero zirimo n'izo turi bugende twifashisha. Ingingo wibuke ni iyi ngiyi: wabana ute n'abantu mudahuje umuco? Giorgio uba mu Bwongereza yaravuze ngo iwacu turi Abataliyani kandi dukunda kugaragaza ibyishimo n'urugwiro. Ubu dutuye mu Bwongereza, usanga abantu bino barangwa n'ikinyabupfura cyinshi bakanagendera kuri gahunda cyane. Muri iyo mico yombi nabuze aho numva nabarizwa. Sindi Umutaliyani wuzuye kandi sindi n'Umwongereza wuzuye. Uwo ni Giorgio uba mu Bwongereza. Hari n'undi witwa Patrick wavukiye mu Bufaransa ku babyeyi b'abimukira bo muri Algeria. Yaravuze ngo ku ishuri mwarimu yambwiye ko ngomba kujya mureba mu gihe avuga, ariko iyo narebaga papa mu maso igihe yabaga avuga yambwiraga ko ntagira ikinyabupfura. Guhuza iyo mico yombi numvaga bingoye cyane. Ni gute wabana n'abantu mudahuje umuco? Biba bishobora kutubaho mu gihe dufite ababyeyi batandukanye umuco mu bijyanye n'umuco. Nanone biba bishobora kutubaho mu gihe twimukiye ahantu tudahuje umuco. Mu rugo baba bagusaba iki? Ku ishuri bakagusaba iki? Hari ikintu kiba kidafite ikintu gitwaye aho mwimukiye, ariko mu rugo kikaba ari sakirirego cyangwa se kikaba ari kirazira. Icyo gihe wabigenza ute? Wabana gute n'abo bantu bose kandi ukurikije buri wese umuco? Ngibyo ibintu tugiye kureba. Isaha iyo ari yo yose umuntu aba ashobora kwimuka. Hari n'ibintu tudahitamo rimwe na rimwe. Hari ibintu twisanga twagezemo tukisanga aho hantu bitewe n'imimerere yabaye. Icyo gihe rero umuntu aba agomba kwiga ukuntu aba aho hantu, kuko nta kindi kintu aba ashobora gukora muri iyo mimerere. Buriya niba uri muri iyi mimerere ndimo ndavuga, hari ikintu ukwiriye kuzirikana. Buri gihe ababyeyi bawe bimukiraga mu kindi gihugu bahanganye n'ibibazo bikomeye. Baturanye n'abantu bafite ururimi, umuco n'imyambarire bitandukanye n'ibyabo. Mu buryo bugaragara bari batandukanye n'abandi bantu bari baturanye. Ibyo bishobora kuba byaratumye basuzugurwa cyangwa se bakagirirwa urwikekwe. Niba nawe ari ibyo biri kukubaho, tugiye kureba ibyo bagenzi bawe bahuye nabyo muri iyo mimerere n'ukuntu bahanganye n'iyo mimerere. Hanyuma uze kureba nawe ikikugora kurusha ibindi, wumve uko babigenje, noneho nawe ushobora kubigenza gutyo. Ikintu cya mbere abantu bimukiye ahantu bahura nacyo ni ugusekwa. Igihe umukobwa witwa Nora yari akiri muto, ababyeyi be bavuye muri Yorodaniya bimukira muri Amerika y'Amajyaruguru. Yaravuze ati, kubera ko tutambaraga nkabo baradusekaga, kandi mu by'ukuri ntitwumvaga urwenya rw'Abanyamerika ngo tumenye icyabasetsaga. Urumva iyo ukimukira ahantu udahuje umuco, kubana n'abo bantu birakugora. Icya mbere n'uba wambara nkabo, baba bashobora no kubona wambara nk'umuturage waho bakaguseka. Hanyuma nanone bakajya bavugira mu migani yo mu ndimi zabo cyane ko utarumva neza ururimi rwabo. Iyo ni imbogamizi ya mbere umuntu ahura nayo iyo yimukiye ahantu badahuje umuco. Icya kabiri ni ukubura aho ubarizwa. Umukobwa ukiri muto witwa Nadia yaravuze ati, navukiye mu Budage, ariko kubera ko ababyeyi banjye ari Abataliyani, iyo mvuga Ikidage kivuga nk'Igitaliyani. Iyo ngeze ku ishuri abanyeshuri twigana baranserereza bakanyita umunyamahanga w'igicucu.
nanone iyo ngeze mu Butaliyani nkavuga Igitaliyani nkivuga nk'uvuga Ikidage. Ibyo bituma numva ntazombaje kubera ko aho ngiye hose bavuga ko ndi umunyamahanga. Nawe birashoboka ko uri muri iyi mimerere ukaba utavuga ururimi rw'iwanyu neza kubera ko wavuyeyo ukiri muto, cyangwa se ukaba uvuga kandi naho ugiye ukavuga ururimi rwawo nk'uvuga ururimi rw'iwanyu aho wavukiye, ugasanga indimi zombi ntuzizi neza. Nyine nta na rumwe uvuga nka nyirarwo. Ibyo bishobora gutuma nawe wumva udafite ahantu ubarizwa, ukibaza ese ndabarizwa he? Iyo ni imbogamizi ya kabiri, ni ikibazo cya kabiri umuntu wimukiye mu kandi gace badahuje umuco ahura nacyo. Icya gatatu, ko udahuje n'umuco n'ababyeyi. Umukobwa witwa Anna yari afite imyaka 8 igihe iwabo bimukiraga mu Bwongereza. Yaravuze ati njye na musaza wanjye nkurikira twahise tumenyera ubuzima bwo mu mujyi wa Londres, ariko ababyeyi banjye bo byarabagoye kuko bari bamaze imyaka myinshi baba mu karwa gato ka Portugal kitwa Madeira. Nanone igihe umukobwa witwa Vowen yari afite imyaka 3, we n'ababyeyi be bakomoka muri Camboge bimukiye muri Australia. Yaravuze ati ababyeyi banjye ntibashoboye kumenyera icyo gihugu n'umuco waho. Papa yakundaga kubabara kandi akarakazwa n'uko ntasobanukirwaga uko abona ibintu n'uko atekereza. Urumva ababyeyi bawe hano ni mu gihe mwimutse wowe ukiri muto, kwiyadapta bitabikorohera, kwisanisha naho hantu ugiye, cyane ko ukiri muto. Inshuti z'abantu uhita uzibona mukaganira ukiri muto, ariko ababyeyi bawe bo kubera ko baba ari bakuru, kwihuza no kwisanisha n'agace bahise bajyamo ako kanya biragorana. Ubwo ugiye kubana n'abantu babiri, ababyeyi n'abo ngabo bo hanze. Ababyeyi hari umuco wabo, wowe usa n'uri kugenda urekura kubera ko ukiri muto, ariko nanone hari n'umuco wo hanze uri kugenda wadapta cyane wowe cyane, cyangwa se wisanisha nabo cyane. Bishobora kukubera imbogamizi cyane ko nutangira gufata imico yaho mu buryo bwihuse, ababyeyi bawe kukumvikana nabo ntabwo bizakugora kubera ko bo hari umuco wabo bafite badashaka kuvaho, bakomeyeho, kandi wowe mu gihe uri kugenda uwurekura. Icyo ni indi mbogamizi umuntu ahura nayo iyo yimukiye mu gace abantu bafite umuco utandukanye n'uwaho uvuye, cyane ko n'ubundi wowe wimukiye mu kindi gihugu ntabwo mwahuza n'ubundi umuco, biba bigoye. Nanone hari ikindi kibazo kiba, kutavuga ururimi rumwe mu rugo. Umusore witwa Ian yari afite imyaka 8 igihe we n'umuryango we bimukiraga i New York bavuye muri Equateur. Hashize imyaka 6 aba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Yaravuze ati ubu mvuga Icyongereza neza kurusha Icyesipanyoli. Ku ishuri abarimu bavuga Icyongereza, inshuti zanjye nazo zivuga Icyongereza, kandi njye na murumuna wanjye tuganira mu Cyongereza. Kubera rero gukoresha Icyongereza, Icyesipanyoli nari nzi cyaragabanutse. Urumva kubera ko ukiri muto iyo ugeze ahantu uhita utangira kuvuga ururimi rwawe cyane ko waba ari rwo gukoresha. Noneho ababyeyi rwa rurimi mwahuriragamo rukagenda rugabanuka. Icyo ni ikindi kibazo kiba ku muntu wimukiye mu kindi gihugu. Nanone umukobwa witwa Lee wavukiye muri Australia ariko ufite ababyeyi bakomoka muri Camboge, yaravuze ati iyo nganiriye n'ababyeyi banjye nshaka kubasobanurira uko mbona ibintu runaka, nsanga ntazi neza ururimi rwabo. Kumva ikibazo gihita kiba ko iyo udakoresha ururimi cyane ugenda urwibagirwa, kandi amasaha menshi usanga uri ku ishuri cyangwa ku kazi. Rero icyo gihe ururimi wakoreshaga rugenda rugabanuka. Iyo ni imbogamizi. Nuru twigeze kuvuga yaravuze ati papa yakoze uko ashoboye kose kugira ngo tujye tuvuga Icyarabu mu rugo, ariko biba byose kuri twe. Kwiga Icyarabu twumvaga ari nk'umutwaro wari kutuvunira ubusa. Inshuti zacu zavugaga Icyongereza, ibiganiro byo kuri televiziyo twarebaga byose byari mu Cyongereza. Umuntu yari kwiga Icyarabu cyo kumara iki? Noneho kugira ngo wige izo ndimi zombi bitangira kukubera umuzigo, kandi mu rugo nirwo rurimi wumva neza. Izi zose ni imbogamizi tubonye z'umuntu wimukiye mu kandi gace badahuje umuco. Ni gute waba muri iyo mimerere? Wabana ute n'abantu mudahuje umuco? Wisanisha n'abo hanze ugasiga abo mu rugo. Ukomeza kuba mu rugo cyane, abo hanze kwisanisha nabo bikakugora. Aho hantu hombi ni gute wahaba neza? Dore ikintu wakora.
urabona ko bagenzi bawe dusomye muri izi nkuru biragaragara ko bahanganye n'ibyo bibazo byose. Nawe birashoboka ko ahantu wimukiye uhanganye n'icyo kibazo, ariko humura ubwo kubera ko na bagenzi bawe bahanganye nacyo, ubwo ntabwo uri wenyine, uri kumwe n'abandi. Hari igihe ureba ukitegereza ukavuga uti ariko uwareka umuco umwe umuntu agakurikiza uyu mushya, si byo byiza? Ukareka umuco w'iwanyu ari nawo ababyeyi bawe bagutoje, hanyuma ugakurikira uwaho utuye. Ubundi hari igihe ubona ariyo nzira yoroshye ukamesa kamwe. Icyakora uramutse ubikoze wibuke waba uri gutakaza umuryango wawe, kuko umuryango wawe hari umuco mufite. Ibyo rero byarakaza ababyeyi bawe bikanabababaza. Aho kubigenza utyo, ese ntiwareba ukuntu wabyitwaramo kugira ngo iyo mimerere igire icyo ikwigisha mu buzima? Reka turebe inama zagufasha, aho kugira ngo uvuge ngo ndareka umuco ntandukane n'ababyeyi nkomezanye n'umuco w'ahangaha twimukiye. Ariko nanone ntiwaguma ku muco w'ababyeyi ngo ureke kwisanisha n'aho mwimukiye. Reka turebe ukuntu wabyitwaramo n'ukuntu wabigenza kugira ngo bigufashe. Nibuke iyi ni Shine with Scripture. Hano turaba Bible, turaza gukoresha Bible. Bibiliya nta kintu itavuga. Hano kuri Shine with Scripture ni ukuri tuziga ibintu byinshi, kandi ndizera ko bizagenda bidufasha mu mimerere igiye itandukanye. Reka turebe icya mbere, uko wakwitwara mu gihe bagusetse. Ko twabonye ko imwe mu mbogamizi ugira iyo uhinduye umuco, baraguseka. Baba ku kuntu uvuga, ku kuntu wambara, barabireba bakabona ntabwo bisanzwe, bakaguseka. Mu gihe rero bagusetse, aho musigaye muba bitewe n'umuco wawe, uko wambara, uko uvuga, tuzirikana ko n'ubundi icyo wakora cyose ntabwo wakundwa n'abantu bose. Ube ujabiriye, uri aho ngaho, usa neza, ntabwo abantu bose bazagukunda. Uba uvuga neza, we wambara nkabo, reka ntabwo bazagukunda abantu bose. Abantu baserereza abandi n'ubundi ntibabura impamvu z'urwitwazo zo kubikora. Rambura mu Migani, dusome igice cya 18:24. Usibye n'abo bantu, Imigani 18:24, habaho inshuti ziba ziteguye kumarana, ariko habaho inshuti inamba ku muntu ikamurutira umuvandimwe. Yewe n'abiyita inshuti zawe, hari ababa biteguye kugwa hasi bagakandagira. Rero ntutekereze ko uzashimisha abantu bose. Icyo ubanza ugishyire mu mutwe. Ubanza ugishyire mu mutwe. Abantu bazagukunda bashobora kuba bake cyangwa benshi, ariko ntabwo bazaba bose. Nta muntu ukundwa n'abantu bose. Ntukirirwe rero wirushya ushaka kwisobanura ku kuntu wambara no ku kuntu uvuga. Ntabwo ukwiriye kwirushya ushaka kwisobanura. Niwisobanura bizarushaho kuba bibi. Dore umwami w'umunyabwenge witwa Salomo ukuntu yabivuze. Tugaruka inyuma mu gice cya 15 n'ubundi mu Migani, umurongo wa 12. Aravuga ngo umukobanyi ntakunda umucyaha, kandi ntajya aho abanyabwenge bari. Umuntu n'ubundi urimo aragukuba, uguseka, uguserereza ku mpamvu zidafatika, ntabwo wamucyaha ngo akunde, kuko ntabwo umukobanyi akunda umuntu umucyaha. Amagambo ari mu rwikekwe aba agaragaza ubujiji bw'uyavuga burya. Ubwo rero amagambo nk'ayo, usibye kugaragaza ubujiji bw'uyavuga, ugomba kuzirikana ko burya adaterwa n'amakosa y'uyavugwaho. Ko umuntu ari kugusebya, ko umuntu ari kuguserereza, ko umuntu ari kuvuga ibintu biri aho ngaho, ntabwo ari amakosa yawe. Ntabwo ari amakosa yawe, ibyo byo bizirikana. Uko niko wakwitwara mu gihe bagusetse. Ahantu ha kabiri twabonye nk'imbogamizi uhura nayo, ni cya kibazo cyo kubura aho ubarizwa. Ururimi wavugaga iwanyu, aho ngaho ntukiruvuga neza. Ariko nanone aho wagiye naho ntabwo uruvuga neza, kubera indimi tuba twaravukiyemo, ntabwo twese tuvuga indimi z'amahanga kimwe. Burya kubera ukuntu ururimi rwagobwe bitewe n'igihugu dukomokamo,
nicyo gituma tuvuga ururimi rw'aho hantu tugiye mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Rero hari igihe usanga zombi utazi kuzivuga ku buryo umuntu yavuga ngo uru rurimi uruvuga nka kavukire rwose. Icyo gihe rero uba urahubarizwa. Mu gihe bimeze gutyo wabigenza ute? Ubundi ni ibisanzwe ko umuntu agira aho abarizwa, haba mu muryango cyangwa mu muco runaka umuntu akomokamo. Ariko hari abibeshya nanone ko agaciro k'umuntu agaheshwa n'umuco cyangwa umuryango akomokamo. Ibyo ntabwo ari byo. Abantu bashobora kuba ari byo bashingiraho kandi koko akenshi usanga ari byo bashingiraho, ariko Imana yo si uko ibibona. Rambura mu byakozwe igice cya 10 umurongo wa 34 na 35 turebe uko bimeze ku birebana n'Imana. Ese koko umuntu agira agaciro bitewe n'umuco cyangwa umuryango akomokamo cyangwa igihugu? Petero nako ibyakozwe igice cya 33 umurongo wa 34 na 35 aya magambo yavuzwe na Ntuza na Petero. Yaravuze ngo nuko Petero aravuga ati ubumenye ntashidikanya ko Imana itarobanura ku butoni, ahubwo muri buri gihugu umuntu yitinya kandi agakora ibyo gukiranuka niwe yemera. Zirikana ko Imana ntikwemera igendeye ku muco cyangwa igihugu, ahubwo ukora ibyo Imana ishaka niwe Imana yemera. Icyo ntuzigere ukibagirwa na rimwe, ntukakibagirwe. Nukora ibishoboka byose ugashimisha Imana, uzaba umwe mu bagize umuryango w'Imana, kubera ko uzaba ukora ibyo Imana ishaka. Sibyo? Icyo ukizirikana. Reka turebe rero indi mbogamizi ya gatatu ushobora guhura nayo n'ukuntu wayitwaramo. Twigeze kuyivuga. Ntabwo usiga, ni ukuvuga ngo usanga cyangwa se bisanisha n'umuco w'ahantu ugiye, ariko ugasiga umuco w'ababyeyi, kuko kubifatanya biragorana. Mu miryango hafi ya yose rero ukuntu bigenda kuri iyi ngingo, ababyeyi n'abana bagira ibyo batumvikanaho. Urumva hari ibintu bitagize ikintu bitwaye mu muco w'ahantu mwagiye, ahantu musigayemo, ariko umuco mwakuriyemo ko bifite ikintu bitwaye. Ni kirazira, rimwe na rimwe hari igihe usanga ari kirazira. Ibyo bituma wowe n'ababyeyi bawe mutumvikana. Mu muryango wanyu birushaho kugorana, kuko ababyeyi bawe baba bashaka gukomeza kugendera ku muco wo mu gihugu mukomokamo, ariko wowe ugashaka kugendera ku muco w'igihugu mubona. Rero icyo gihe kiba ari ikibazo. Niba ushaka ko ibintu bigenda neza mu buzima bwawe, dore ikintu kizagufasha. Abefeso igice cya 6 umurongo wa 2 n'uwa 3 haravuga ngo wubahe so na nyoko, kuko iryo ari ryo tegeko rya mbere riherekejwe n'isezerano, kugira ngo ugubwe neza kandi uramire mu isi igihe kirekire. Jya uzirikana nyine iki kintu, aho kugira ngo wange gukurikiza umuco w'ababyeyi bawe kubera ko gusa wumva utabishaka. Gerageza kumenya impamvu ababyeyi bawe bakomeye kuri uwo muco. Ibibazo bikurikira: ese iyo migenzo inyuranye n'amahame yo muri Bibiliya? Hari ikibi kirimo? Hari ikintu Imana ikubuza ku birebana n'umuco w'ababyeyi bawe? Niba itunyuranye na Bibiliya, ni ikihe kintu cyihariye udakunda muri iyo migenzo yawe? Ese wasobanurira gute ababyeyi bawe mu buryo bwiyubashye uzakomeza gukurikiza uwo muco, cyangwa se hari ingingo zimwe na zimwe utemera udashobora gukomeza gukurikiza? Gusa iyo uzi neza ururimi ababyeyi bawe bavuga, birakorohera kububaha, gusobanukirwa ibyo batekereza no kubabwira uko wumva umerewe. Ibyo rero bizagufasha. Mujye mwumvikana mu rurimi, kandi ni ukuri niba nta kintu bitwaye wumvira ababyeyi bawe mu byo bagusaba kuri izo ngingo. Gusa iyo witoje gukomeza kuvuga ururimi rwabo biragufasha cyane. Noneho rero indi mbogamizi iba usibye ku birebana n'umuco ababyeyi bawe aho bashaka gukurikiza umuco wo mu muryango, ariko nawe ugashaka guhita wisanisha n'umuco w'ahantu wagiye, tubonye ukuntu wabikemura. Icyakora nanone hari igihe ururimi rw'ababyeyi bawe ugenda urwibagirwa, ahubwo ukagenda kubera ko ururimi ukoresha cyane rutandukanye n'urw'ababyeyi bawe, kubera ko uri mu gihugu cy'amahanga aho mwimukiye, rukarushaho kuba ari rwo rufata umwanya munini
mu buzima bwawe kubera ko ari rwo ukoresha haba ku kazi ku ishuri ndetse n'ahandi n'inshuti zawe ari rwo zivuga. Ni gute mu muryango uzakomeza kuganira nabo kandi ururimi bumva neza uri kugenda utakaza ubushobozi bwo kuruvuga kubera ko utari bukoresha cyane? Hari imiryango imwe n'imwe yabonye ko iyo basabye abana babo kuvuga ururimi rwabo kavukire gusa igihe bari mu rugo, abana bakura bazi urwo rurimi hamwe n'urwo mu gihugu babamo. Umvise ako kantu? Mu gihe muri mu rugo mugakoresha ururimi rwanyu kavukire rw'ahantu mwavuye nyine, tuvuge niba muri abanyarwanda mu rugo mugakoresha ikinyarwanda gusa, niba muri abakongomani mugakoresha igiswahili gusa, niba muri abarundi mugakoresha ikirundi gusa mu rugo igihe muri mu rugo gusa. Noneho mwajya hanze mugakoresha urwo rurimi n'ubundi rw'icyo gihugu. Iyo ababyeyi bakoresheje ubwo buryo, iyo system, bituma abana bakura bazi indimi zombi, ururimi rwabo kavukire n'ururimi rw'aho hantu bakoresha. Wow, aka kantu ni keza. Hari n'abantu bagakoresheje ngira ngo hari kandi karabafashije. Namwe akangaka mwagakoresha ubwo buryo mwabukoresha. Iyi system ni nziza cyane. Kuvuga ururimi kavukire mu rugo gusa igihe muri mu rugo gusa, akaba ariko mukoresha gusa, hanyuma mwasohoka mugakoresha ururimi rw'amahanga. Wow, birayisa. Ababyeyi babikoze gutyo, abana babo bakuze bazi izo ndimi zombi neza. Ni ukuvuga ururimi rwabo kavukire hamwe n'urwo mu gihugu babamo. None se ibi bintu mubigerageje iwanyu ntibyaba byiza namwe? Ushobora gusaba nk'ababyeyi bawe kukwigisha uko bandika urwo rurimi, hanyuma kuruvuga ko muba musanzwe muruvugaho mu rugo. Umusore witwa Stelios wakuriye mu Budage ariko wavutse ku babyeyi bavuga Ikigiriki, yaravuze ati ababyeyi banjye bajyaga bambwira umurongo wo muri Bibiliya umwe buri munsi, bawusomaga mu ijwi riranguruye nanjye nkabandika. None ubu nshobora kuvuga no kwandika Ikigiriki n'Ikidage. Umvise ingaruka bigira? Ibyo rero ibi bintu bigira akamaro cyane. Kubera iki? Josué twigeze kuvuga igihe twatangiraga yaravuze ati nize ururimi ababyeyi banjye bavuga kuko nifuzaga ko twaganira ibituri ku mutima, ndetse ikiruta byose tukaganira iby'umwuka. Iby'umwuka si ubwo mwabyumvise? Ni ibintu bijyanye n'iby'Imana. Ni ibintu bijyanye n'iby'Imana na Bibiliya, ndetse ibyo ni byo bintu by'umwuka. Kuko rero kumenya urwo rurimi byatumye asobanukirwa uko batekereza, kandi nabo byabafashije gusobanukirwa uko ntekereza. Buriya ururimi kavukire niho rubera gaheza. Ururimi kavukire nirwo umuntu asohoramo amarangamutima ye kuruta uko yayasohora mu rurimi rw'amahanga. Ubwo rero iyo umuntu akoresheje neza ururimi kavukire akaba aruzi neza, bituma asohora amarangamutima. Rero iyo uri kuganira n'ababyeyi, kuganira n'abagize umuryango, bituma mwumvikana neza mu marangamutima. Ngibyo ibintu wakora kugira ngo uhangane na za mbogamizi twari tumaze kuvuga. Wibuke ibyo twize ko uko wabana n'abantu mudahuje umuco. Iyo umuntu yimukiye ahantu arasekwa, akumva ntaho abarizwa, akumva adahuje umuco n'ababyeyi be, none akumva kuba batavuga ururimi rumwe mu rugo bituma umuryango urushaho kumera nabi. Twabonye ko wakwitwara, twabonye ko n'ubundi udashobora kunezeza abantu bose. Ntukisobanure ku mpamvu z'umuco wawe n'ukuntu uvuga ururimi rwaho wagiye mu buryo budahuje na ba nyirarwo. Rwose ntukirirwe wisobanura. Ikindi nanone, ukuntu wahangana n'ikibazo cyo kubura aho ubarizwa, humura, gake gake bigenda bikemuka. Ujye uzirikana ko agaciro kawe imbere y'Imana n'imbere y'abantu muri rusange bashyira mu gaciro nabo, ntabwo agaciro kawe gashingira ku muco w'ahantu ukomoka, oya, gashingira ku cyo ufite mu mutwe. Nanone cya gihe ababyeyi bawe uba ugenda ufata umuco w'aho wagiye, w'aho mwimukiye, ukagenda uta umuco w'ababyeyi bawe, twabonye ko mu gihe bitakubangamiye ushobora kureba umwe mu migenzo y'ababyeyi bawe itagize ikintu gutwara ugakomeza kuyikurikiza, hanyuma ugakomeza guhuzwa n'umuco wanyu. Nanone twabonye ko mu gihe mutavuga indimi zuzuye bihuje n'ukuntu ababyeyi bawe babibona, ababyeyi bawe bashaka ko mumenya ururimi kavukire,
muzajya muganira mu rugo, hanyuma mukanamenya n'ururimi rw'icyo gihugu. Icyo gihe byombi twabonye ko bishoboka. Mu gihe ababyeyi banyu bababwiye bati mu rugo muvuge uru rurimi rwacu kavukire gusa, hanyuma nimusohoka mujye muvuga izo ndimi zindi zivugwa muri iki gihugu. Icyo gihe abana bakura bafite ubumenyi kuri izo ndimi zombi, ururimi kavukire ndetse n'ururimi ruvugwa muri icyo gihugu. Ibyo bizabafasha kubana n'abantu mudahuje imico, ndetse n'abo muhuje imico mubane, kubera ko bizaba bishoboka. Aha ni mu gihe mwimukiye mu kindi gihugu, kandi ibyo rwose birumvikana turi kuganiraho. Nanone hari ikindi kintu ukwiriye kuzirikana. Buriya ururimi cyangwa umuco si inkuta zibatandukanya n'abandi bantu, ni inkuta ahubwo ni nk'ikiraro kibahuza n'abandi bantu. Buriya umuco ukomora ku babyeyi bawe ni ikiraro kiguhuza n'ababyeyi bawe ndetse n'abandi bantu muhuje uwo muco. Cyane ko buriya iyo utakaje umuco uba utakaje wowe. Buriya abantu tugira imico, kandi imico idufasha nyine kubaho nkatwe bitewe n'ahantu twavukiye, ndetse nubwo ibyo tutagomba kubishingiraho ngo duhe umuntu agaciro, ariko nanone umuntu udafite ahantu aherereye, umuntu udafite umuco, nanone usanga ari ikibazo. Usanga ari ikibazo. Gusa ukwisanisha n'ubwo buryo twagiye dukoresha biragufasha. Tekereza ko ubu ushobora gusoma Bibiliya mu rurimi rw'aho wagiye mwimukiye iwanyu, ariko ukanasoma Bibiliya mu rurimi rwanyu kavukire. Icyo gihe ushobora kuganira n'abantu batandukanye kubera ko uzi indimi zitandukanye. Icyo rero jya ukibona nk'amahirwe akomeye cyane. Ukibona nk'amahirwe akomeye cyane. Ibyo bizagufasha kumenya indimi zirenze rumwe, ukaba ushobora kuzivuga neza, ukaba ushobora kuganira n'abantu neza. Abantu bakubaza ibibazo bishingiye kuri Bibiliya, ukaba ushobora kubibabwira cyane kuko hano turi Ababibure. Biba ari sawa cyane. Uzirikane kimwe mu bintu twabonye. Nambura mu byakozwe igice cya 10:34. Iki kintu kizirikane. Byakozwe 10:34. Aravuga ngo iki? Aravuga ngo nuko Petero aravuga ati, ubumenye ntashidikanya ko Imana itarobanura ku butoni. Tuzirikana ko Imana ntirobanura ku butoni. Imana ntiguha agaciro ishingiye ku gihugu cyangwa umuco wawe. Oya. Ahubwo iyo ukora ibyo Imana ishaka irakwemera. Tuzirikana ko rero ukwiye gushyira mu bikorwa ibyo, ariko utabona ko agaciro kawe gashingiye kuri ibyo bintu, ahubwo agaciro kawe gashingiye ku kuntu ubona Imana ndetse n'ukuntu ukora ibyo ishaka. Niba bagenzi bawe baguserereje bitewe n'igihugu ukomokamo, jya wirengagiza ibyo bitutsi byabo kandi urangwe n'akanyamuneza. N'ubigenza utyo, hari igihe bazageraho bakareka kuguserereza. Buriya nk'uko twabivuze, iyo uvuga indimi ebyiri neza bigufungurira amahirwe atandukanye. Burya biba bishobora no gutuma ubona akazi. Ngaho rero andika icyo wazakora kugira ngo urusheho kumenya ururimi rw'ababyeyi bawe. Urumva ahantu mwimukiye niho ukoresha ururimi rwabo cyane, kora uko ushoboye n'urw'ababyeyi bawe muganiramo urusheho kurumenya. Andika rero ikintu kizagufasha kurushaho kumenya urwo rurimi. Nubwo waba uruzi, urusheho kurunonosora kurushaho. Nanone ababyeyi bawe ushobora kubabaza ikintu kuri iyo ngingo cyagufasha kugira ngo urusheho kumenya ibirebana n'ururimi rw'aho ababyeyi bawe bavuga. Urw'akavukire yanyu aho kuba urwo mukoresha aho ngaho. Nubwo ari urwo ushobora kubuza cyane, ariko n'urw'ababyeyi ugomba kurumenya. Gusobanukirwa umuco w'ababyeyi bawe bakubiyemo bizagufasha kurushaho nawe ubwawe kwimenya. Yego. Rero bizanagufasha kubona ko burya hari ikintu umuco uburusha undi. Niba ugereranya na bagenzi bawe mu mico itandukanye, uzasanga hari ibyiza bakurusha, nawe usange hari ibyiza ubarusha, bityo mwiganeho bigende neza. Nanone iyo uzi indimi nyinshi uba ushobora gufasha abantu benshi gusobanukirwa Bibiliya. Urugero, nk'uyu nguyu witwa Oleg avuga Ikirusi, Igifaransa n'Ikinyamoldavia, abivuga neza, kandi ibyo bishobora gutuma afasha abantu benshi kumva neza icyo Bibiliya ashaka kuvuga. Nk'uko turi kwigisha hano, uba ushobora kuvuga indimi zitandukanye, ushobora kwigisha abantu mu bintu bitandukanye. Byaba byiza rero ugiye ubona ko umuco wakuriyemo ari nk'ikiraro kiguhuza n'abandi. Ese ubu sinabashimira Ababibure. Wibuke ko ibi ushobora kubisangiza abandi, kandi muri comment ugashyiramo n'ikindi kintu ubona tutavuze cyagufasha kwisanisha n'abandi.
kora subscribe aho hasi, ndaje dukomeze n'ibindi biganiro byiza nk'ibi ngibi.